tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Njyewe Imana yagira ubuntu bwo kugira ngo nigishe ni Emmanuel Masengesho. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, hanyuma nitumara kurisoma dusenge, hanyuma tuganire kuri ayo magambo Imana yashimye kutwigishaho. Turasoma rero ijambo riri muri Matayo igice cya 27, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo, igice cya 27 umurongo Matayo 27 turahera ku murongo wa 11 tugeze ku 26, ariko turaza kwiga cyane cyane ku murongo wa 22. Matayo, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo, igice cya 27 guhera ku murongo wa 11 tugeze ku wa 26, ariko cyane cyane turaza kwibanda ku murongo wa 22. Title ya esamo uyu munsi cyangwa se umutwe nayihaye nawise ngo Yesu uyu ndamugira nte. Yesu uyu ndamugira nte. What shall I do with this Jesus? Nicyo turuze kuganiraho cyane. What shall I do with this Jesus? Na magambo yavuzwe na Pilato, ariko na magambo y'Imana. So, reka rero dusome Matayo 27 guhera ku murongo wa 11 kugeza ku 26. I think yego. Reka nsome mu Kinyarwanda. Ubwo Yesu yari ahagaze imbere y'umutegeka, umutegeka aramubaza ati ni wowe mwami w'Abayuda? Yesu aramusubiza ati wakabimenye. Abatambyi bakuru n'abakuru baramurega, ariko ntiyagira icyo yireguza na gato. Maze Pilato aramubaza ati ntiwumvise ko bagushinje byinshi? Ariko ntiyamusubiza ijambo na rimwe, bituma umutegeka yumirwa cyane. Muri iyo minsi mikuru, uko umwaka utashye, umutegeka yagiraga akamenyero ko kubohorera abantu imbohe imwe iyo bashakaga. Icyo gihe bari bafite imbohe y'ikimenywa bose yitwaga Baraba. Nuko bateranye, Pilato arababaza ati uwo mushaka ko mbabohorera ninde? Ni Baraba cyangwa ni Yesu witwa Kristo? Kuko yamenye yuko ishyari ari ryo abantu bakonnectinze hanze bashyiramo ekuteri kugira ngo bitasakuze. Yeah. Kuko yamenye yuko ishyari ari ryo rimubatangishije. Kandi ubwo yari yicaye ku ntebe y'imanza, umugore we amutuma ati ntugire icyo utwara uwo mukiranutsi, kuko naraye ndose byinshi kuri we byambabaje. Ariko abatambyi bakuru n'abakuru boshye abantu ngo basabe Baraba bicishe Yesu. Nuko umutegeka yongera kubabaza ati muri aba bombi uwo mushaka ninde nkamubohorera? Bati ni Baraba. Pilato arabasubiza ati Yesu witwa Kristo ndamugira nte? Bose bati nabambwe. Nawe arababaza ati kuki yakoze cyaha ki? Ariko arushaho gusakuza cyane bati nabambwe. Nuko Pilato abonye ko arushwa n'ubusa, ahubwo ko barushijeho gushega, yenda amazi akarabira imbere y'abantu ati yo nta cyaha kindi ho kuga amaraso y'uyu mukiranutsi birabibyanye. Abantu bose baramusubiza bati amaraso ye natubeho no kubana bacu. Maze abohorera Baraba, ariko amaze gukubita Yesu imikoba aramutanga ngo bambwe. Imana ishimwe cyane, reka dusenge. Nyagasani Imana yacu, wowe Imana yera kandi Imana ikiranuka, habwa icyubahiro mu isi no mu ijuru. Wowe watanze Kristo mu isi akambara umubiri, wari uwa kabiri mu butatu bw'Imana agahinduka umuntu, akabyarwa mu nda y'umugore, akaza mu isi akaba hagati y'abanyabyaha, akabwiriza inkuru nziza, agakiza abarwayi, akagabura abashonji, akazura abapfuye, ariko ikiruta byose akajya ku musaraba kugira ngo yikorere ibyaha byacu. Tugushimiye mwami uyu Yesu Kristo watanze kugira ngo aduhindukire agakiza. Ndagusabye mwami kugira ngo muri uyu mwanya ubwo tujye kugana amagambo yawe, uhe buri wese mwami uri buze kumva aya magambo kugira ngo nawe amenye uko yagenza uyu Yesu Kristo. Mwami mwiza, iki ni ikibazo cyabajijwe n'umupagani w'umunyamahanga, ariko ni ikibazo twese kitureba. Ndagusaba kugira ngo Mwuka Wera, we wandikishije amagambo, ugashima ko izi nkuru zose zandikwa, mwami ubashe kugendagenda mu mitima yacu. Ari njye uvuga, umpe kuvuga mwami ntagize inyuguti nkuraho cyangwa nongereho.
ndetse nabumva mwami ubarinde kumva ibyo bashaka kumva ahubwo bahe kumva icyo wagenye ko basha kumva kugira ngo Kristo akomeze guhabwa icyo rwagati muri twe amen so bavandimwe rero nko nabwiye tugiye kwiga kuri aya magambo nyine yo mu tumwe bwiza bwa Matayo cyo cyangwa 27 ibaza ngo ese Yesu uyu ndamugira nti mu cyongereza nyine biri interesting murongo wa 22 nyine 21 aravuga ngo and the governor said to them which of the two do you want me to release for you and they said Barabbas Pilate said to them then what shall I do with this Jesus who is called Christ what shall I do with this Jesus called Christ uyu Yesu witwa Kristo wen mugenze nti nuvuga ngo ko mumaze guhitamo nguwo uyibona nti umuragira ngo mugenze nti then bati nabambwe bavandimwe muri isi buri munsi ubuzima tubamo bugenda burangwa no gufata ibyemezo bitandukanye muri rusange usanga ibyemezo twagiye dukora buri munsi y'ubugabe bw'Imana cyase under the sovereignty of God ari byo bigena aho dutuye abo dushaka abo turibo ibyo twize akenshi usanga buri gihe ubuzima bwacu busaba gufata decisions gufata ibyemezo guhitamo kiriya cyangwa iki ngiki nuko nko ubuzima bwacu bumeze niba hari ikintu Imana yashyize mu muntu kimufite ingaruka kandi kimugira responsible ingaruka ze ni ibyemezo afata hano sidi kuvuga byahinda abantu bita ngo ngo numudendezo w'amahitamo ngo freedom of the will bavuga yuko nyine ushobora guhitamo guhinduka umukiri uyu munsi cyangwa guhitamo kuyobora ariko mu byukuri uko Imana yaremye umuntu mu isho yayo yamuhaye ububasha bwo kumenya ku deciding icyo akora sibyo nyine umenya guhitamo inzira cyangwa iriye umenya guhitamo uyu mugabo cyangwa uyu mugore cyangwa iriye umenya guhitamo akazi cyangwa kariye iyo byose nubasha Imana yashyize mu muntu ngo kubashe guhitamo kuko ari isho y'Imana uyu munsi rero tugiye kureba ku kibazo gikomeye gisaba ko umuntu amenya igisubizo cyacyo ari hano mu isi agahitamo icyo yakora nyuma yo kumva ihurizo rimukizwa imbere haba kubwa inyungu haba kubwa inyungu z'iteka z'ubugingo bwe cyangwa kubwa igihombo cy'iteka cy'ubugingo bwe dore icyemezo gikomeye kuruta ibindi byose uzigera ufata dore ikibazo kiruta ibindi uzigera ushakira igisubizo mu buzima bwawe ntabwo ari ishuri uzigaho cyangwa kaminuza uzajyamo ntabwo ari umugabo cyangwa umugore uzashaka ntabwo ari ubwoko bw'imodoka uzagura ntabwo ari ukwibaza niba ugomba kwaplayinga aka kazi cyangwa kariya ntabwo ari ukwibaza niba ukwiye kwemera uyu musore cyangwa uriya uri kugutereta iyo byose ni ibyemezo ufata ariko ibyinshi ntangaruka bigira ku bugingo bw'iteka bwawe ibyinshi ntabwo ari ibyemezo by'urupfu cyangwa ubuzima ntabwo ari death and life decisions nuvuga ngo ndamutse wenda ntahisemo gukora akazi nkakora kariya ntabwo ari ibintu nyine binshisha umutwe cyangwa se ngo binkize ikibazo gikomeye ugomba gufataho umwanzuro uyu munsi kandi ukazakugiraho ingaruka z'iteka ryose ni ese uyu Yesu witwa Kristo ndamugira nte what shall I do with this Jesus who is called Christ Pilato mu gice tumaze gusoma yahuye n'iryo hurizo ndetse natwe uyu munsi tugiye guhura naryo imbere yacu hari umugabo afite ibyo tumuziho ibyo yivugaho ndetse n'iby'inshuti ze zimuvugaho akagira ndetse n'ibyo abanzi be bamuvugaho kandi si amakuru wemerewe gutambukaho ngaha atakureba byanze bikunze niba waravutse mu isi ugomba kugira aho uhurira n'iki kibazo uyu mugabo witwa Yesu ushyizwe imbere yawe ugomba kumenya uko umugenza uri kumwe nawe cyangwa uramurwanya what will you do with this man Jesus this is the pressing question this morning iyo kibazo ugomba kwibazaho uyu munsi uyu mugabo witwa Yesu ndamugenza nti turaza kureba inyigisho yacu mu bice bigera muri bine icya mbere turareba ibyo Yesu n'inshuti ze bamuhamya nuvuga ngo ubuhamya ahabwa atangirwa na ubwe ndetse and his friends nuvuga ngo intumwa ze yabigishwa be uyu muntu ninde icya kandi turaza kureba a hard decision to make cyangwa se icyemezo kigoye gufata kiri imbere ya Pilato icya gatatu turareba an influenced decision cyangwa se icyemezo Pilato aza gufata gisunitswe n'abandi bantu icyanyuma turaza kureba turibaza ngo naho se wowe unyumva that's the last point naho se wowe what about you the hearer unyumva bimeze bite icyambere nabwiye turaza kurebaho nibyo Kristo yihamya ndetse n'iby'inshuti ze zimuhamya duhagaze muri praetorium ingoro y'umuguverineri w'umuromani i Yerusalemu muri Palestina mu kinyejana cya mbere aha niho umutware Pontio Pilato azaniye umugabo w'umuyahudi abona ko ari umuturage usanzwe udakanganye mu bigaragara inyuma
nta ntwara afite nta ngabo ndetse nta kintu kimwe yafatanwe ariko ikivunje cy'abantu kiri kumusabira urwo gupfa bavandimwe uru ntaga ari urupfu rusanzwe ari kumusabira ngo wenda bamurase cyangwa se bamutere icumu cyangwa se bamurase umwambi nk'uko bajyaga babigenza mu bihe bya kera ahubwo aramusabira igihano kiruta ibindi byose cyari kiriho muri icyo gihe the capital punishment cyangwa se the highest and the most cruel punishment ni igihano gikomeye giteye ubwoba umwana w'umuntu yigeze abasha kurema mu mutima we ariyo gihano cyo kubambwa ni igihano cy'agashinyaguro umwana w'umuntu yigeze abasha gukonsivinga mu bwenge bwe none Pilato nk'umuromani akwire kubanza kugenzura ibyo uyu muntu bamurega ngo amenye urwo mucira rero bimwe mu byo uyu muntu yihamya ndetse n'ibyishutse zimuhamya ni ibingibi cyambere ngo nuko ari umwami uyu muntu uhagaze imbere ya Pilato araclaiminga ko ari umwami ndetse namushinja bakavuga ko Yesu umwami urabyumva he claims to be a king bisa naho mu maso y'abaromani ari nk'umuje gukompeta n'umwami Kaisari cyangwa se uje guhangana na Kaisari kubera ko umwami wari uzwi ni Kaisari mu bwami bw'abaromani nuvuga ngo kuva mu Burayi mu Butaliyano kugenda uburayi bw'amajyepfo bwose kuri Mediterane na Afrika y'amajyaruguru kuri Mediterane ndetse n'ubusasozo bwo hagati cyangwa se Middle East ahose hari ubwami bw'abaromani hayiwe n'umwami umwe ariwe Emperor Caesar none uyu Caesar cyangwa se Caesar ahuye n'undi muntu wita umwami mu bwami bwe umwe rero mu bamuhagarariye muri Palestine ariwe Pilato agiye guhangana n'umuntu abayuda bari kuvuga yuko yise ko ari umwami mu kimbo cya Caesar nyamara Pilato amubonye ntabwo amutekereje nk'ukanganye umuntu washyizeho mikoro yayikuraho Pilato amubonye ntabwo amutekereje nk'aho ari umuntu ukanganye mube ikibazo yamubajije ngo ni wowe mwami w'abayuda ni wowe bari kuvuga ni wowe mwami w'abayuda ni wowe kuvuga ngo wowe ndeba ni wowe wasajije abantu ugateza imidugararo mu murwa bakwita umwami ko mbona nta ngabo nta ntwaro nta gihagararo nta kintu na kimwe mu byo tuzi ku bantu bashaka guhiruka ubwami tubona wowe ufite urabyumva mwibuke yesaya nk'uko muvuga muri 53 ngoko yakuri imbere nk'ikijegijegi nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza yarasuzugurwaga akangwa n'abantu yari umunyamibare wamenyereye intimba yasuzugurwaga nk'umuntu abantu b'iyo maso natwe ntitumwubahe nivuga ngo iyo niyo appearance uku niko abantu bamubonaga none Pilato ari kubaza none se uyu niwe muri kumbwira ngo ni umwami wanyu like uyu niwe uri buclaiminga kuba umwami w'abayahudi murabyumva nyamara kandi umwami nawe yivugiye ko ubwami bwe atari ubwa hano ku isi nk'uko abantu babitekerezaga nivuga ngo ntabwo mu by'ukuri yaraje nk'uthreteninga cyangwa se nk'uje gukuraho nk'uje guhirika ubwami bw'abaromani Yohana 18:6 Yesu aravuga ngo Yesu aramusubiza ati ubwami bwanjye si ubw'isi iyaba ubwami bwanjye bwari ubw'isi abagaragu banjye baba barwanye ngo nahabwe abayuda ariko n'ubwami bwanjye si ubw'ino nuvuga ngo nubwo umuntu uhagaze imbere ya Pilato claim cyangwa se icyo ikimuvugwaho ari uko ari umwami ariko ntabwo ari umwami mu buryo bw'abantu bise babitekereza ntabwo ari umwami mu buryo bw'abantu babitekereza ariko nevertheless ni umwami kuko aravuga ngo ubwami bwanjye nuvuga ngo nimba claimingo ko afite ubwami byanze bikunze ni umwami urabyumva ubwami bwanjye si ubw'isi ariko icya kabiri indi claim ya kabiri afite uretse kuba avuga ko ari umwami icya kabiri ni uko ngo ari umukiranutsi he's a righteous man nuvuga ngo umuntu wari guhanira bari gusabira igihano kiruta ibindi byose ku isi ni umukiranutsi murabyumva ni umukiranutsi Pilato ubwo yabonaga ko Yesu ari umukiranutsi mu yandi magambo ari uwera nta cyaha afite Matayo 27:24 Pilato aravuga ngo jyewe aho nta cyaha kindiho kubw'amaraso y'uyu mukiranutsi birabi byanya nuvuga ngo ubwe yatuye ko Yesu ari umukiranutsi rero ngo jyewe ubwanjye nta cyaha mubonaho kandi amaraso y'uyu mukiranutsi ntazambarweho murabyumva nuvuga ngo uretse kuba uyu muntu claim ihari cyangwa se ikimuvugwaho ari uko ari umwami ariko icyakabaye ni uko ari n'umukiranutsi bavandimwe niko ko bibiliya yo itubwira ko Yesu uhagaze imbere ya Pilato nta cyaha yigeze akora ko mu by'ukuri ari umukiranutsi mu buryo bwose bwo gukiranuka ibyakozwe n'umwami 22:14 Pawulo arimo yisobanura uburyo abona na Yesu hanyuma ngo Yesu akamwohereza Ananiya mwumve amagambo Ananiya yamubwiye ngo aravuga ati Imana ya ba sogokuruza yagutoranyije kera kumenya ibyo ishaka no kubona wa mukiranutsi no kumva ijwi riva mu kanwa ke kubona that righteous person bivuga ngo umwe mu buryo bajyaga ijambo ry'Imana rya dressinga Kristo ngo ni wa mukiranutsi urabyumva
wa mukira that righteous man. Ndetse Petro wa mbere 2:22 arivuga ngo nta cyaha yakoze nta n'uburiganya bwabonetse mu kanwa ke. This is a righteous man, my friends. Ndivuga ngo n'umukiranutsi, ndivuga ngo n'umuntu utagira icyaha, a sinless man. Ni uhagaze uri gusabirwa igihano kirutindi byose muri isi. Icyagaza ariko ushobora kugira ariko ubwo bukiranutsi bwenda ni religious righteousness. Ndivuga ngo n'ubukiranuka mu by'amategeko yabo y'Imana cyangwa amategeko y'Abayahudi. Ariko hari uburyo wenda yaba yigometse ku mategeko y'igihugu. Urabyumva? Wenda yaba ari umukiranutsi mu mategeko yabo bita amategeko y'Imana ariko amategeko y'igihugu wenda yigometse amategeko y'Abaromani. Ariko mu byukuri no amategeko y'Abaromani Yesu yari umwere. Umwami Yesu uretse no kuba ari umukiranutsi mu mategeko y'Imana avandimwe nta n'itegeko rya Roma yari yishe. Abanze baza kumushinja baravuze ngo muri Luka 23:2 ngo batangira kumurega bati uyu twamubonye gandisha ubwoko bwacu ababuza guha Kaisari umusoro avuga kandi ko ari Kristo umwami. Numvise kirego. Nvango twamonye aganda nvango ayagumuye abantu ababuza gutanga imisoro yita ko ari we mwami. Urabyumva? Icyo noneho ni icyaha mu mategeko y'Abaromani ubwayo. Urabyumva? Nyamara tuzi yuko iki kirego gacyo nacyo ari ikinyoma. Kuko ubwo bashatse kumutegwa umutego aranjara umenya ndetse arabasubiza muri Matayo 22:15-22 tubona abafarisayo bagerageza kumutegesha ikintu cyo kugira ngo agongane n'amategeko y'Abaromani. Harabango maze guhera kuri 15:22 Matayo maze abafarisayo baragenda bajya inama yuko bari bumutegesha amagambo bamutumaho abigishwa babo hamwe n'abaherode bati mwigisha tuzi yuko uri inyangamugayo kandi ko wigishira inzira y'Imana mu byukuri nturobanu abantu ku butoni kuko utita ku cyubahiro cy'umuntu wese. Urumva uburyo bazibanza kumufurataringa nko kumushimashima nko kugira ngo muzamure noneho narangiza aze kwivamo avuga ibintu bari buze gukoresha bamureka. Ubu niko abana ba Satani bamera buri gihe ngo nuko tubwire utekereza uti amategeko yemera ko duha Kaisari umusoro cyangwa ntiyemera. Aba ni abanyamategeko ni abantu bazi amategeko kurusha abandi bari kumbwira ngo ese amategeko yacu amategeko y'Imana atwemera ko dutanga umusoro kuwundi mwami. Ariko Yesu amenye uburiganya bwabo arabaza ati mungeragereje iki mwandyaryamwe ni munyereka ifeza y'umusoro bamuzanira denariyo arabaza ati ishusho n'izina ririho ni byande. Niba ngo afata cyayi kirabwira ati ese what is the inscription here in the image if ishusho iriho n'ikimenyetso kiriho ni cyane. Baramusubiza ati ni bya Kaisari. Maze arabwira ati nuko rero ibya Kaisari mu bya Kaisari n'iby'Imana mu b'Imana. Abyumvise barumirwa bamusigaho baragenda. Niba ngo mu byukuri ni claim wazanye cyangwa se kirego wazanye ngo twumvise agandisha abantu yanga ko batanga imisoro nacyo cyari ikinyoma. Mu mategeko y'Abaromani nta cyaha yari afite. Ariko icyakana gikomeye mu bintu yaregwaga ndetse no muri claim ubwo yari afite nuko ngo ari umwana w'Imana. Icyo rero nicyo cyabaryaga kurusha ibindi byose. Kuvuga ko ari umwana w'Imana. Bavana ikintu gikomeye mu byavugwa kuri Yesu nuko nyine ari umwana w'Imana. Cyarate Pilato ubwe kumva agize ubwoba. The supernatural claim, the claim to divinity. Nvango kwivuga yuko ngiye ntari umuntu nk'abandi basanzwe ahubwo ngiye navuye mu ijuru. Ntago ndi umuntu hano ku isi, ntago meze nk'amwe, ntago ndi umuntu uvutse uko namwe mwavutse. Ikintu cyateye ubwoba Pilato. Guhamya ko atari uwa hano ku isi nk'uko abandi bose bari. Ko atari umuntu nk'abandi bose, ko ari umwana w'Imana ubwayo. Yohana 19:6-7 nabatangiye bakuru n'abasirikare bamubonye baterejuru bati mubambe mubambe. Pilato arababwira ati mube arimwe mu mujyana mu mubambe kuko ngiye ntamubonye icyaha. Abayuda baramusubiza ati dufite itegeko kubwira iryo tegeka kwiriye gupfa kuko yagize umwana w'Imana. Niba ngo nimba we nta cyaha mubonyeho dore twebwe noneho itegeko ryacu rivuga yuko umuntu yise umwana w'Imana akwiriye gupfa. Kuri aba bantu kumva ko Yesu ari umwana w'Imana bihwanye no kuvuga yuko ari Imana ubwayo. Uyu munsi nyamukunda kumva abayisilamu bavuga ngo nureka ngo Yesu ngo si Imana ngo n'umwana w'Imana. Iyo claim njya nyumva iri very dumb ngo Yesu si Imana n'umwana w'Imana. Ariko abayuda ubwabo iyo bumvaga ngo umwana w'umuntu avuze ngo n'umwana w'Imana bo bumvaga icyo bisobanuye automatically ko bisobanuye ko ari Imana. Niyo mpamvu byabateraga gufata amabuye. Urabyumva? Iyo biza kuba ko umwana w'Imana bidasobanuye ko Imana ntacyo byari kuba bibatwaye. Ariko kuri bo bumvaga ngo yigize Imana ubwayo. Muri Yohana 10:33
tubona Yesu arimo asobanura uburyo ari we mwungeri mwiza ndetse ntamaze zimwumvira ageze kuri 30 aravuga ngo gye na data turi umwe abayuda bongera gutora amabuye ngo bayamutere Yesu arabwira ati naberetse imirimo myiza myinshi yavuye kuri data noneho nuwe muri iyo mirimo watera kuntera amabuye ngo abayuda baramusubiza ati kuri imirimo myiza ni tugutera amabuye ahubwo tuguhora kwigereranya kuko uri umuntu ukigira imana ukigira imana bango kuri bo barabyumva yuko kuvuga ko ari umwana w'Imana equals kwigira imana nubyumva you are claiming divinity aravuga yuko ari imana ubwayo ariko avandi nge point ya kabiri turi burebe ndubango umwanzuro uri bugore Pilato gufata he had decision to make ese iwe muvugaho nukuri cyangwa ni ikinyoma ibi yihamya nukuri cyangwa ni ikinyoma muri izi claims cyangwa muri byose Kristo avugwaho nimenyetso imbere ya Pilato ikibazo ni ese nukuri ko uri umwami koko ese nukuri ko uri umukiranutsi koko ese nukuri ko uri umwana w'Imana koko mu byukuri aho niho bikomerera kuko kwizera nyine kuzanwa biravuga ngo kwizera n'ukumenya ibyo wiringiye ko ari ukuri ubwo rero bisaba yuko aya makuru menye ubanze ukamenya ukuri kwayo sibyo mbere yuko ubashe kuyizera mbere yuko wemera ikintu ko nyine mbere yuko wizera uvuga ngo iki ngiki noneho niko kuri ngiye kwizera ugomba kwanza nyine ayo makuru menye ntabwo uvuga ngo kuva menye ko ari amenye wenda yuko president wa Sudan wenda yitwa Kadafi ubwo birahagije ndabyemeye ugomba kwanza ugatoza nyine ukamenya ko ayo makuru ari ukuri cyangwa se ari ikinyoma mbere yuko noneho ubashe kubyizera kuri Pilato we umutima nama we uramaze kumwemeza yuko uyu muntu ko kwamuzaniye nta cyaha afite murabyumva Nubango his conscience umutima nama uramaze nubango mu gufata decision umutima nama uramaze kumwemeza uyu muntu nta cyaha afite naho bwa rabyivugira muri Yohana 18:18 ngo giwe nta cyaha mubonye murabyumva wenyine nyuma yo kwexamina nta kintu muri conscience yabona yuko ari icyaha Kristo ari gushinjwa gikwiriye kumujyana mu rupfu nta cyaha mubonye ndetse ngo yaranabibonaga yuko abakuru b'idini bamuzaniye kubera ishyari bari bafite kubera ko abonaga yuko abantu batangiye kumukurikira atangiye kugira popularity kubarusha nuvuga ngo atangiye kugira ikivunya cy'abantu bamukurikira nyamara bo nta muntu bakurikira urabyumva rero arabibona yuko muri analyse ye ari ishyari ryatumye ngo bamuzana kugira ngo amwice muri Matayo 24:18 twabibonye ikindi ndetse uretse internal evidence conscience ariko ari ona external evidence cyangwa se bihamya biri hanze ni ukuvuga ngo umugore we nawe ubwe ngo yari yamwohereje message yagiye Pilato yatangiye gucura urubanza ngo akurikije inzozi ya Rose ngo ntugire icyo ukora kuri uwo muntu ntugire icyo umutwara Matayo 24:19 twabibonye dushobora no kwibaza icyo uyu mugore yabonye mu nzozi kuko ntabwo yagisobanuye nyine mu buryo busobanutse wende yabonye umuntu umwere wambitswe ikamba ry'amaho agiye kuwambwa cyangwa se wende yabonye Yesu agarutse mu bicu n'icyubahiro cyinshi cyangwa se yibonye we n'umugabo we bahagaze imbere y'intebe y'imanza ya Kristo nduvuga ngo nyine icyo yabonye cyose ntabwo tugize ariko ngo cyamuteye cyaramutroublings yavuze ngo I have seen many things I have suffered many things in my dreams because of him nduvuga ngo nahuye nagize ibazo byinshi mu nzozi zanjye kubera uwo muntu ahavuga ati rero uramenye umugabo wanjye ntumukoreho urabyumva Spurgeon we avuga kuri inzozi z'umugore yaravuze ngo inzozi nyinshi turazibagirwa ndetse n'icyo cyane muri zo twumva ko twazitekerezaho cyane ni hake nacyo ubasha no kugira n'imwe wibuka mu myaka myinshi imaze guhita tekereza ko bigoye ko muri mwe hari uwigeze agira inzozi zituma atuma ku mucamanza ugiye gucura urubanza ngo ahindure decision yaragiye gufata sinzi niba umuntu ararota ikintu gituma wenda nk'umurukiko avuga ati rwose nimugire muhindura ibyo mwaravugiye kuvuga kubera inzozi na Rose nyine akenshi iyo twarose biba ari ibintu bitrivio ni ibintu nyine unabyuka yibagiwe ariko uyu mugore mu nzozi ya Rose zatumye asaba umuyobozi w'umuromani ngo hindura decision yari igiye gufata kubera ibintu na Rose ibyo byose rero byari bihamya imbere ya Pilato byagombaga gutuma amenya ko akwiriye uko akwiriye gucura urubanza rwari rumugoye nubwo imenyetso byose byagaragazaga ko umuntu uri imbere ya Pilato ari umwere ndetse nta mpamvu afite yo kumubambisha ariko umwanzuro agiye gufata abavandimwe uri umwanzuro usunitswe n'izindi external forces cyangwa se n'izindi mbaraga zisurutse hanze uyu Yesu uri imbere yanjye ndamugenza nti nduvuga ngo akiri muri iyo dilemma hari izindi mbaraga zamusunitse gufata umwanzuro agiye gufata urabyumva an influence decision iyo tujya kugira cya gatatu cyangwa se umwanzuro usunitswe n'abandi bavandimwe ntabwo ari ibintu bije muri iki gihe yuko usanga abantu hafi ya bose
ibyo bakora biva mu buryo babona abandi nabo babikora ntagari ibintu byadutse aho nyine umuntu akora ibintu uko nyine abona abandi babikora barambona bate baramfata bate ninauza nabandi biragenda bite niyo ndwara y'ikiremwa muntu Bishop Jesse Ryle wabayeho mu gihe cy'1813 kugeza mu gihe cy'1900 wo mu Bwongereza niwe wavuze ngo n'abantu bacyo babasha kugira ibitekerezo byabo bwite cyangwa bitekereze abenshi bameze nk'amafi yapfuye ajya aho umugezi n'umuraba bigiye icyo abandi bise cyiza nabo bakita cyiza icyo abandi bise kibi nabo bakakita kibi abizana ibitekerezo byabo ni bake mwisi abantu benshi bameze nk'intama bapfa gukurikira umuyobozi niba ikigezweho muri icyo gihe ari uko umugaturika nabo bahinduka bagaturika niba hagezweho kuba abisilamu nabo bagahinduka abisilamu umva batatinyuka gukora ibihabanye n'ibigezweho mu gihe cyabo muri make igezweho kuri uwo munsi igihinduka idini yabo kigahinduka bibiliya yabo kigahinduka imana yabo the opinion of the day becomes their religion their bible their god pilato nawe rero nubwo yari afite ibihamya byinshi imbere ye bimwereka umwanzuro akwiriye gufata ariko icyemezo cye ntabwo cyagendeye kuri ibyo bihamya ahubwo ikivunge cyowe n'abakuru b'idini bari bafite ubusabe bwabo bwa pressing cyangwa se bwasunikaga Petero butuma afata icyemezo nawe yafashe hano dusomye guhera ku murongo wenda wa 20 avuga ngo ariko abatambyi bakuru n'abakuru boshye abantu ngo basabe baraba bicishe Yesu nuko umutegeka yongera kubaza ati muri aba bombi wo mushaka ninde nkamubohorera bati ni baraba Pilato arabasubiza ati Yesu yitwa Kristo ndamugira nte what shall I do with this man Jesus who is called Christ bose bati nabambwe nawe arabaza ati kuki yakoze cyaha ki ariko arushaho gusakuza cyane bati nabambwe nuko Pilato abonye yuko arushwa n'ubusa nko twabisomye ahubwo ko barushiyo gushega yenda amazi akaraba imbere y'abantu ati yo nta cyaha kindiho bw'amaraso y'umukiranutsi birabibyanye ariko birangira n'ubundi amutanze the crowd had their demands niba ngo barafite icyo basaba barafite icyo niba ngo urusaku rwabo ndetse no gushega kwabo nko Bible yavuze niyo byagenye imyanzuro afata nyamara Pilato yagerageje kubaha a better option cyangwa se a better offer aravuga ati mwa bantu mwe nabona yuko mushaka kwishusha umuntu reka naho nshake indi offer mbaha cyangwa se ikindi kintu mbaha mu hagati kugira ngo tuze guhuza mwebwe mwe munyuzwe nanjye mbe nyuzwe murabyumva yashatse kubaha a better offer ngo byibuze arebe ko bahitamo undi mwicanyi bakamworohereza gucura urubanza kuko yumvaga aheze mu rungabangabo nyamara iyi offer ye ntabwo nawe bagize bayemera bene data muzi ko isi buri gihe ibishaka ko duhitamo hagati ya Kristo n'icyaha nta middle ground isi igishaka kuduha nta excuse ibamo hagati ni either you are with me or you are against me uri kumwe nanjye cyangwa urangwanye hari ubwo umuntu ashaka kuvuga ngo ariko nshobora kuba umukristo ariko n'isi ntayiretse burundu ntiteranyije cyangwa ngo ndekure byose ariko niba niyo washaka uko ujya hagati na hagati ntubasha kunezeza isi mu by'ukuri Pilato yumvaga byibuze naza na Baraba baribuka abantu bari tabibuka uwo ari we rero bati Baraba nacyo noneho ni mu mwici Bibiliya ivuga muri Luka 23:19 ngo bari baramushyize mu nzu y'imbohe bamuhora ubugome n'ubwicanyi bwari bwarakoreye mu murwa baramuhoye ubugome n'ubwicanyi he was a cruel man a notorious man urabyumva rero Pilato yavuga toke ninza na Baraba uriya bahita bajampingira kuri uriya bavuga ati noneho nimwice Baraba noneho twese tube dutashye turi amahoro ariko demandi zabo bandimwe zari too high niba ngo ibyo basaga byo byari hejuru cyane ntabwo bemera ikindi kintu cyose urarekura Yesu tumwice cyangwa uri umwanzi wacu niyo decision yabo ntabwo dushaka indi offer hagati aho ngaho ntabwo watunezeza twembi ngo bikunde ntabwo wanezeza uwo Yesu natwe ngo tuneze ngo bikunde oya either uramuduha cyangwa uri umwanzi wacu urabyumva Luka 23:18 ngo ariko bose basakuriza icyarimwe bati kura huyu utuhorere Baraba kura huyu destroy this one and give us Barabbas urabyumva icyubahiro n'izina rya Pilato niyo ryari riri mu kaga ahangaha his reputation and his name niyo ryari bishyizwe mu kaga niyo ryari bigiye kuba tested mu gihe Pilato ari kugoragoza uburyo bwose yabasha gukurikiza ukuri areba imbere ye akarekura umuntu w'umukiranutsi bamuhaye kwica ndetse n'uburyo yanezeza imbaga imuri imbere icyarimwe hajemo noneho ikibazo gikomeye cyatumye afata umwanzuro
utugaragariza we icyaha gaciro kurusha ibindi byose. Ni ukuri kw'ibyo yamenye kuri Kristo ari ukuri cyangwa ni icyubahiro cy'umutekano we agiye kurwanaho. Ese mu kuri uyu mugabo wita umwami nakwemera gushwana n'umwami wanjye Kayizari muzira urabyumva aho niho haje dilema noneho nduvuga ngo turaza kubibona nibagera hepfo baravuga ngo niba utaduhaye uyu Yesu ntabwo uri inshuti ya Kayizari urabyumva noneho hagezweho baramwatatse ubwe personally batatse integrity batatse reputation cyangwa se icyubahiro cye n'izina rye nibyo bigiye at stake umwanzuro agiye gufata noneho agiye kwibaza ngo ese ndemera kuzira uyu mugabo urabyumva cyangwa ndemera guhuma ku ruhande rw'amategeko ndetse na Kayizari wanjye n'izina bampaye ndetse n'icyoro bampaye cyo kuba umuguvineri muri aka gace. Yohana 19:10 Pilato aramubaza ati uranyihorera ntuzi ko mfite ububasha bwo kukurekura kandi ko mfite ububasha bwo kukubamba. Yesu aramusubiza ati ntiwagira ububasha bwo kugira icyo ntwara utabuhawe uvuye mu ijuru niyo yituma ukungabije akurusha icyaha. Uhereye ubwo Pilato ashaka uburyo bwo kumurekura. Nubwo ngo Pilato yumvise ngo nta wabasha ufite kuri njye. Nyine atangira nyine agira ubwoba arapanikinga. Ngo ashaka uburyo bwo kumurekura. Ariko abayuda batera hejuru bati nurekura uyu uraba utari inshuti ya Kayizari. If you dare let him go. Nubwo ngo niba ubeshye ukamurekura. Do uzi ikintu bisobanuye? Ubwo ugiye ku ruhande nubwo ngo uteye umugongo Kayizari ugiye kuri side y'uyu mugabo. Nurekura uyu uraba utakira inshuti ya Kayizari. Kuko umuntu wese yigize umwami abagomeye Kayizari. Noneho bavuye ku mategeko yabo ya Kiyahudi bava ku byo kwita Imana bapira indoro no ku cyubahiro cya Pilato ubwe. Ndetse n'umwanya yahawe na Kayizari muri ako gace. Urabyumva? Ngira ngo kugira ngo mwumve uburyo Pilato yatinyaga Kayizari, ni ukuvuga ngo Kayizari nyine cyangwa se Siza niwe amperere cyangwa se umwami w'abami nyine utegeka ubwo bwami bwose bwa Romani. Nkuko wenda nk'abongereza kera bazaga bakoloniza ibihugu byose bya East Africa wenda ubwo Kenya, Uganda, tuvuga wenda n'u Rwanda n'u Burundi ibihugu byose babikoloniza noneho umwami w'Ubwongereza akaba ari umwami nyiri ibihugu byose noneho Pilato wamugeranya wenda nk'uko bavuga Richard Kant bohereje mu Rwanda ngo aze kuba uhagararirwa Ubudage hano mu Rwanda umuntu no guhagarara agasetting umugongo we against the emperor mu Bwongereza murumva ukuntu bikomeye urabyumva ngo uraba usuzuguye Kayizari. Nuko Pilato yumvise ibyo asohora Yesu. Ngo yumvise ko batangiye kuzanamo Kayizari. Asohora Yesu yicara imbere y'intebe y'imanza ahantu hitwa amabuye ashashwe mu Ruheburayo hitwa Gabata. Ubwo hari ku munsi wo kwitegura ibya Pasika nk'isaha esheshatu. Nuko abwira abayuda ati nguyu umwami wanyu. Nabo baterajwe bati mukureho ubumambe. Pilato arabaza ati mbese mbamba umwami wanyu. Abatangi bakuru baramusubiza ati nta mwami dufite keretse Kayizari. Ahera ko aramuha ngo abambwe. Abatambyi bwabo abayahudi ba my friends bafite ibiriya mu ntoki zabo nta mwami dufite keretse Kayizari. Aho Pilato yari yahereye yihagararaho ashaka kwikuraho umutima ucurubanza ko agiye kwirengagiza ukuri ashaka uko yakiza Yesu ukabona ko ari nta cyaha mu by'ukuri afite ndetse n'uburyo yanezeza rubanda icyarimwe at the same time noneho bakoze hatakwihanganira yabaye exposed ko hari ibyo atakwemera guhara ahantu niba nga kumubamba urabuhisemo uyu Yesu kurusha Kayizari nawe ubwawe urabuhihamije ko uri umwigishwa we kandi ko ari we mwami wawe aho kuba Kayizari umwami wawe niba ngo nicyo urabusobanuye numurekura dore icyo bisobanuye ubwo ugiye mu bigishwa be Kayizari ntakiri umwami wawe uramudinawusinze mu ruhame uramusuzuguye umuca uyu mugabo uhagaze imbere yawe turi gusaba ko wica. Byanyibukije amagambo y'umwami Yesu abwira abigishwa be muri Luka 9:26 ngo ko umuntu wese ugira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azaza afite ubwiza bwe n'ubwa se n'ubw'abamarayika be. Yatinye guhamya ndetse no kwemera ukuri ari kubona imbere y'abantu. His reputation costed him his life and his soul. Nvango icyubahiro cye no gushimwa kwe byamutesheje ubugingo bwe. Urabyumva? Uku niko abenshi bameze muri iki gihe bavandimwe. Bakwemera kurimbuka iteka ryose aho gutakaza ibyaha bakunze cyane, idini yabo ibashimagiza, umuco wabo, ibigezweho ndetse n'inshuti zabo. Bakwemera nvango kugira ngo bihombe bahitemo uyu mugabo uri imbere yabo. Bakwemera bakarimbuka ariko badatakaje ibyo bintu niko byagiye na Pilato angaha
None cyose tujye kwibaza rero twatangireho cyatumye tujya no muri history yose byabaye around Pilato na Kristo ndetse n'abayuda nuko ibaza ngo naho se wowe unyumva what is the point wowe uYesu uramugenza ute reka twibaze nubango ikibazo Pilato yabajije nawe kigiye kuguhindukirira ibyabaye kuri Pilato biratuganisha nyine kuri ikibazo twahereho None se uyu Yesu witwa Kristo ndamugenzana nicyo kibazo nawe ukwiriye kwibaza Nakoza wowe umva ijwi ryanjye kuri uyu munsi ku itariki 3 z'ukwakira 2021 kuri aya masaha nawe wenda uzaryumva nyuma wowe ubwawe musore wowe mukobwa wowe mugabo cyangwa mugore wowe mwana wowe ijwi ryanjye ryinjiye mu matwi rikagira mu bwonko bwawe ukagwa gusobanukirwa amagambo ndi kuvuga kuko ari mu rurimi wumva ese waba ufite igisubizo kuri ikibazo ese waba hari uko wamaze kugenza uyu Yesu witwa Kristo nakureha Imana ishobora byose ko Ukuri bugenze uyu Yesu ari ikibazo cy'urupfu n'ubugingo. It's a death and life matter. Ukuri bugenze Yesu witwa Kristo ni ikibazo cy'urupfu n'ubugingo. Aha niho hahanitse iherezo ryawe. Njye numva abantu bakunda gusenga ngo Mana uzaduha iherezo ryiza. Ndakubwira ukuri yuko utabasha kwisubiza n'utabasha kwisubiza aya magambo yabajijwe n'umuromani imyaka 2000 ishize. Nta mpamvu uragira yo kongera guhumeka n'indi milimetro kiba y'umwuka Imana itanga. Niba utarabasha kubona igisubizo cy'ikibazo ngo uyu Yesu ndamugenza nte ushatse wasaba Imana wende ikakuvana mu isi nabwo kandi nta mahoro waba ufite ndetse byakakubereye byiza kutaravutse niba uzarupfa utarabona igisubizo cy'ikibazo ngo ese uyu Yesu witwa Kristo ndamugenza nte what shall I do with him will I reject him or will I receive him ndamwemera cyangwa ndamurekura ndabyumva ndahitamo we cyangwa ndahitamo iby'isi nyereka will I choose him or anything else in the world It's a life and death question. Gusa sinagusiga nakugira inama ubwo ijambo ry'Imana yambwira muri Ezekiyeli 38 ngo nimbwira umunyabyaha ni wa munyabyaha gupfa uzapfa. Maze nawe ntugire icyo uvuga ngo cyo kuburira umunyabyaha ngo ave mu nzira ye. Uwo munyabyaha azapfa azize ibyaha bye ariko amaraso ye niwe azabazwa. Niwe nzayabazwa. Ariko n'uburira umunyabyaha ngo ahindukire ave mu nzira ye nahindukira ngo ave mu nzira ye nadahindukira ngo ave mu nzira ye azapfatiza ibyaha bye ariko wowe uzabukijije ubugingo bwawe bavandimwe ndagira ngo ugire inama y'icyo ukwiriye gukorera Yesu Kristo uyu witwa Yesu Pilato yavuze ngo uyu ndamugenza nti ndagira ngo ubwire uko ukwiriye kumugenza this day uyu munsi ukwiriye kumugenza icyambere ukwiriye kumwakira nk'umukiza wawe you must receive him as your savior ukwiriye kumwakira nk'umukiza wawe Biravuga muri Yohana 1:12 ngo icyakora abamwemeye bose bakizeye izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Those who received him to them he gave power to become children of God. Ngo abamwemeye cyangwa se abamwakiriye abemeye wa Yesu abayuda banze wa Yesu Pilato avuga ngo ndamugenza ngo ameze nkaho ari mujye mubona nk'umuntu afite nk'igikoresho na telefone amara imyaka 5 yabuzashyira te telefone ndagira ntera nta wishaka. Ndagira ngo uyu Yesu Pilato yabuzashyira wowe umwakire ubwo ati okay give him to me Pilate mume nge mume urabyumva uyu Yesu ukwiriye kumwakira nk'umukiza wawe ese waba uzi ko ukeneye umukiza cyangwa wabibwira yuko uri mwiza kandi ukibwira yuko Imana nta kibazo mufitanye nagira ngo utangarize ko niba uyu Yesu atari umukiza wawe niba atari witangiye ibyaha byawe byose ibyo wakoze kera ibyo ukora ubu ndetse n'ibyo uzakora uracyari mu kaga ko kurimbuka Bible iravuga ngo niwe Imana yatanze ku impongano y'uwizera amaraso ye ngo him God has displayed publicly ngo niwe Imana yashyize ku Rwanda kugira ngo impongano y'ibyaha byawe ndagira ngo ngira ko igihe Pilato ari bavuga ngo uyu Yesu ndamugira nte amushyize imbere y'abantu akagira n'umwemera Imana arimo imutanga he was displaying him publicly yari arimo imushyira ku Rwanda ngo kugira ngo ahinduke impongano y'umuntu wese wizera amaraso y'uwo nyine None se ubwo mpungano urayitesha mu ngira w'inshuti yanjye nawe aragukiza ubu ntiwemere gutinda ntiwemere kumva ijwi ry'umwanzi ukubwira ngo humuraho uri umwana mwiza ngo nta muntu utabizi kuri imfura dore Yesu witanze ngo gukize niwe wenyine agakiza kabonekeramo bavandimwe ese uramwakira gukize uramuha umutwaro w'ibyaha byawe byose ngo wikwikorere kugeza ikaruvari cyangwa urumva ari umunyakinyoma ndetse utakimukeneye bityo ukazishyura ibyaha byawe ku munsi w'imperuka like you have to choose kuko Pilato nayo yahisemo urumva ibyaha byawe ufite ubushobozi bwo kuzabyirwanaho kuzadiringa nabyo nyine ngo abantu bavuga ngo Yesu yapfira ibyaha byacu
ngo twakoze ngo bere turakizwe nkabaza none se ibyo mwakoze nyuma will you deal with it uzabyikorera ubwawe urabyumva ndagira ngo nange nkubaze uyu Yesu uremera ko yikorera ibyaha byawe byose cyangwa urumva ufite ubushobozi bwo kuzabyijyana imbere y'Imana do you are you that strong ufite ubasha wo kubyikorera uyu Yesu witwa Kristo uramugenza ute ese uramwakira birevuga ngo Imana yamutanze ngo impungano ese uramwemera cyangwa iyo mpungano urereka itambuke hari muri byo bivuga ngo ntumite wo mukiza don't pass by me oh savior ndabyo ntumite wo na uremera ko guhitaho ariko icya kabiri ukwire kumwemera nk'umwami wawe igihe abayo davuga ngo nta wundi mwami dufite wese Kayizari uwo mwami ntitumushaka Pilato akamubatsindagira bakamwanga you must receive him wowe mwemere nk'umwami wawe Pilato ariko waza ngo ndamugenza ne wovuga ati mureka umwami wanjye give him to me to be my king nubwo abayuda bamwanze wowe mwemere umwami wawe Pilato yahuye n'ihurizo rikomeye ryo guhitamo umwami yakira wari we ni Yesu witwa Kristo cyangwa ni Kayizari uri Roma abayuda nabo bahamirije uyu Pilato ngo nta wundi mwami dufite uretse Kayizari barabyihamirije n'akanwa kabo abakuru b'idini my friends bafite Bibiliya basomye ibitabo byose byo mu isano rya kera baravuga ngo nta wundi mwami dufite banga uyu mwami baramurejectinga baravuga ngo nta wundi mwami dufite uretse Kayizari muri Yohana 19:15 niko ko uyu Kayizari bihitiyemo niyo waje kubarimbura mu mwaka wa 70 nyuma ya Kristo niyo waje kugota Yerusalemu arayirimbura urabyumva amateka yabo aribagirana nkuko cyaje bisabiye Sauli mwene Kishi Samweli akabwira ngo uwo nguyu azajya bakubita iboko abahungu banyu azabagira abacakara abakobwa banyu azabagira gusavinga ku meza ye ariko aravuga ati ntacyo muduhe urabyumva uko niko abari mu isi bose bameze bavandimwe abataramenya Kristo nk'umwami nyakuri abenshi bareba ku bategetsi b'isi babo bakabonamo ko ari bamakiriro yabo yahazaza perezida runaka umwami runaka umuyobozi runaka ugasanga tugenda twambaye imyenda yabo imyenda iriho amafoto yabo ugasanga turazamura amastati mu mijyi abagaragaza ndetse warebye ibyo umuntu avuga buri munsi ugasanga kuri we umwami yishingirijeho ni umuntu mugenzi we niwe mwami we niwe mahoro ye niwe byiringiro bye abandi busanga umwami wabo ari ifaranga niryo rigena nimba bahemuka cyangwa nimba bavugisha ukuri niryo rigena nimba aterana bene data cyangwa nimba abibagirwa burundu abandi rari ry'iby'isi ibigezweho kwinezeza science inshuti zabo nibo bami babo muvandimwe ese Yesu uramugenza ute I'm talking to you personally uramugenza ute uremera gusohoka mu wundi bwami bwose maze umwakire wenyine dore ko atajya yemera kubandikanwa will you receive him alone as the only master nkuko abayuda bavuze ngo nta wundi mwami dufite uretse Kayizari nakwifuriza ko nabavuga uyu munsi ngo nta wundi mwami mfite uretse Kristo uyu niwe wenyine uzagumaho igihe andi mami yose azaba amaze guhirima iri ni ryo buye ritaranduwe ngo n'intoki z'umuntu ryituye kuri cya gishushanyo cya Nebukadinezari rikakimenagura maze amami yose yo mu isi akarandurwa rikaza gukwira isi yose uyu niwe mwami amavi yose azapfukamira ku munsi w'imperuka indimi zose zikatura ko ari mwami wenyine uyu niwe mwami Imana Data yahamije muri Zaburi ya kabiri ngo abami bose biteguye kurwana kandi abatware bagira inama Uwiteka n'uwo yasize batereka ducangura ibyo yatubohesheje tuvure kure ingoyi batubohesheje ihora yicaye mu ijuru izabaseka umwami Imana izabakoba maze izabwirana umujinya ibatinyisha uburakari bwayo iti nijye wimikiye umwami wanjye kuri Siyoni umusozi wanjye wera I am the one who set my own king on my holy hill Zion uyu ni mwami Imana yahamije ko ari umwami wenyine none muvandimwe Yesu amugenza ute uri kumwe nawe cyangwa uramurwanya reka mabwire kumurwanya ntibivuze kujya kuri radio ukamutuka nkuko nyanumva mwanafunzi na ba mugabo n'abandi nkabo abo ni ukumusenga uko atategetse nako ni ukumurwanya kumukurikira umushakaho iby'umubiri gusa ubukire ubuzima bwiza gutunganirwa nabyo ubwabyo byita ubusambanyi Yakobo 4:4 mwebwe mwasambanye n'abasambanyi kazi muzi kugundo rw'isi gutuma umuntu yangwa n'Imana kumurwanya bivuze kwanga igitambo yatanze cy'iteka cy'ibyaha ukibwira ko kidahagije gukuraho ibyaha byawe byose ukibwira ko amaraso y'Imana yemeye ko ari impongano ikwiriye ibyaha byawe wowe ukayareba
ukayasuzuma neza wanyuze ukabona yuko akwiriye kongerwaho imirimo yawe cyangwa amasengesho yawe cyangwa icyacumi cyawe cyangwa ubwana bwiza bwawe kugira ngo noneho abashe kugira agaciro ko gukoresha ubugingo. Uko nako ni ukumurwanya. Kumurwanya ni ukubaho nk'aho adahari ukanezezwa n'ibimubabaza ndetse ukaryoherwa n'ibyamujyanye ku musaraba. Uko nako ni ukumurwanya. Kumurwanya ni ukwibwira ku bwenge bw'isi ukwiriye kugutera kumushidikanya ndetse ku muco karande wanyu ari ufite agaciro kumurusha. None wowe urwanya Kristo muri ubwo buryo rereka nkwerurire. Byakoze no 23:14 birakugoye gutera imigeri ku mihunda. It's hard for you to kick against the pricks. Niho gutera umugeri ku icumu. Ndetse Yohana 8:24 ngo nicyo gitumye mbabwira yuko muzapfana ibyaha byanyu kuko ari mutizera ko ndiwe muzapfira mu byaha byanyu. Kumurwanya ni ikibisobanuye. Niba ngo woyemeje gupfira mu byaha byawe. Ubuzima bwawe cyangwa urupfu rw'iteka rushingiye kuri iki? Uko ugenza uyu Kristo uyu munsi wa none ndetse no kugeza igihe uzavira mu isi nibyo bizashyira kashe ku rupfu rwawe rw'iteka cyangwa ubugingo bwawe bw'iteka. None ngira ngo uyu Yesu witwa Kristo uramugenza uyu munsi. What will you do with this Jesus who is called Christ? Naho wowe mwana w'Imana wowe byawe n'amazi n'umwuka wowe wahawe umutima mushya wowe wahawe gukiranuka kw'Imana ndetse ukabuhamya ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. What are you going to do with this Jesus? Uyu Yesu waramugenza ute? Ese ntabwo wamuherutse umunsi wamukubwiraga bakubwira amakuru y'uburyo wakwitangiye ukanezezwa nayo hanyuma bikarangira aho ngaho ukaba utakibuka ko anahari? Nyamara koko niba uruwe by'ukuri dore uko ukwiriye kumugenza. Ukwiriye kumukunda koko. Nimba uri umwana w'Imana ukwiriye kumukunda. Uyu Yesu Pilato abaza ngo ndamugenza nte? Let your answer be I will love him. Ndamukunda kandi nzakomeza kumukunda. Mukunde kuruta byose kuko ari wabanje kugukunda. Niko ko yandirimbo izamuka umutima wawe ngo Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda ndamukundira ko yabanje kunkunda atyo. None se hari ikindi wakwitura uwemeye kwishyura ibyaha byawe byose adasize na kimwe atari kumukunda? Niko ko Satani ajya agerageza imitima y'abera ngo duhuge twibagirwe uyu Yesu. Twibuke ko turi abera ibyo ntacyo mutwaye. Ko twabariwe ibyo ntacyo mutwaye. Ko dukwiriye gusoma Bibiliya ibyo ntacyo mutwaye. Ko twizera doctrines of grace ibyo ntacyo mutwaye. Ko tutari abakarismatics ibyo ntacyo mutwaye. Tutemera nyine za bya bitangaza n'impano z'ubuhanuzi bajya bavuga ibyo ntacyo mutwaye. Ko tuzi gutandukanya inyisho z'ibinyoma n'inyisho z'ukuri ibyo ntacyo mutwaye. Ko dufite view y'urushako nyakuri ibyo ntacyo mutwaye. Ariko muri byose katwibageza ya magambo Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ujye wibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi. The man Jesus himself. Ukamwibagirwa. Iyo byose ukaba ubizi ukaba ubikora ariko ukaba utajya utekereza kuri we ubwe. Christ as a person. Christ himself. Pawulo yandikira Timoteyo ubujya mu byose aravuga ngo ujye wibuka muri byose nakubwiye ujye wibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi akazuka mu wapfuye nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri. Timoteyo 2:28. Aya magambo ntibagirwe umuvandimwe. Ese uramukunda koko n'umutima utaryarya? Amahoro n'ubuntu ngo bibe kuwakunda umwami bataryarya. Niko Pawulo yanditse. Yego, ntabwo twega bera dukunda ijuru, ntidukunda ubugingo buhoraho, ntidukunda ibyo byose niba Kristo atabirimo. Niwe buryohe mu buki, niwe mucyo mu bwiza bw'izuba, niwe juru ryacu. He is a very heaven. Mbega mwene data kwaho iteka bimaze iki niba tutazabana muri iryo teka ryose na Kristo wadukunze akatwitangira? Niba wemezaga ngo uyu Yesu mukorere iki? Mukunde kuruta byose ndetse uhora wifuza gusabana nawe buri munsi. Jya ku birenge bye mu isengesho tinda nawe mu byanditswe. Dore Mariya yironkeye umugabane atazigera yamburwa. Nawe ntiwemere kugira ikiguhuza ngo kikubuze gusabana n'uwo mukunzi. Yesu ngo ndamugenza nte? Mukunde. Icya kabiri ukwiriye kumwumvira. Niwe mana yawe. Arivugirwa ngo unkunda azitondera amategeko yanjye Yohana 14:15. None se muvandimwe wera, uyu Yesu hari ukundi wamugenza niba koko ubihamya ko umukunda uretse kumwumvira? Niba ari shobuja koko, niba ari we mukunzi wawe koko, niba ari we mana yawe koko, niba ari we your law giver, ari we mutanga amategeko yawe, niwe mutanga amategeko yawe, niwe ukwiriye kumvira. Ese urumvira ababyeyi niba kubwira gusuzugura Kristo? Urumvira leta se niba utegeka kumushyira ku ruhande?
urumvira iryawe se niri kubwira ko icyaha ugiye gukora kirakuryohera kuruta uko Kristo akunyuze nimuzi yuko uwo mwihaye kwimbata zo kumvira muri imbata zo mwumviru Roma 6:16 emera abantu bakwita umusazi bakwita kukabya bakwita kuri umuheza nguni ko wigize nk'uta mwisi yego emera ko bakwita ayo mazina yose ndetse nabita bene data bemere baguseke igihe wemeje kumvira u Yesu. That's what you need to do with him. Uko ni gukuriye kumugenza ngo ntabwo azacogozwa n'inshamugongo abazimubwira ne wazagwa abanzi bose ntibamugarura mu nzira hisemo yo kujya mu ijuru. Uko ni we John Banyane yanditse indirimbo ubona wagira ngo network yangira pfuye Mwihangane byari bicitse. Byari bicitse bavane mwihangane. Nabo mvuga nti koko John Bonyane yanditse indirimbo ngo ntabwo azacogozwa n'inshamugongo abazimubwira niyo bazagwa. Abanzi bose be ntibamugarura mu nzira hisemo yo kujya mu ijuru. Niko natwe niko nawe igihe wemeje kumvira uyu mwami nta gikwiriye kugusubiza inyuma. Muri abo bose nta wagupfiriye. Nta wakwitange nta n'uzagucira ubanza. Irengagiza andi majwi yose maze mu mbaraga uhabwa na mwuka wera wongere kwemeza kumvira uyu Yesu. What shall I do with him? Obey him. Mwumvire. Ujye umwizera kandi ujye umwumvira ujyunirwa na Yesu mu kuboko kwawe. Ariko icya gatatu muhamye muri bose. Muhamye. Testify about him. Proclaim him. Mwamaze. Kimwe mu bintu byananiye Pilato urya munsi ni ukwemera guhamya Kristo ngo ikiba kibe. Umutima ni w'umuntu yizeza akabarwa wo gukiranuka kandi akanwa niko yatuza agakizwa. Niko ko niba uri uwera akanwa kawe ntikazagira isoni zo guhamya Kristo. Nika byo uzasanga kwizera kwacu tukugira ibanga. Naratangaye ko hari bene data amwe bambwira ngo wenda amaze nk'umwaka akijijwe ndetse ahora abona n'ababyeyi b'inshuro nyinshi ariko ntibazi ibyo yizera kugeza ubu. Cyangwa se ufite zawe n'izibyo wizera. Ugasanga ifite zawe ziracyagutumira mu birori ibyo bakiri mu mva, nawe ukagira isoni zo kwemera cyangwa guhakana. Kubera ko batazi iyo stand regarding this man Jesus. Ntibazi aho uhagaze ku ruhande rw'umugabo witwa Yesu. Muvandimwe, ntabwo wanezeza abantu ngo ube ukibaye imbata ya Kristo. Niba ko kuri uwe muhamye. Ushobora kutaba umwigisha ku muhanda, street preacher. Ndetse ukaba utazigera ubona n'agatutsi ko kubwirizaho. Ariko reka kanwa kawe kuzura amagambo asingiza umwami. Ni kuki ibiganiro byawe bimara amasaha atatu umuntu atarumva ko wihebeye mu isi uyu Kristo. Ndetse ko ari we soko y'umunezero wawe ukiri mu isi. Ese ko abasinzi batajya baganira iminota 30 bataravuga ku nzoga cyangwa akabari cyangwa abakobwa. Ndetse n'abafana b'amakipe ugasanga setati zabo buri gihe zitajya ziburaho ayo makipe ndetse n'abo bakinnyi. Wowe Yesu aguteye isoni. Niko uyu Yesu uramugenza ute? Uramwamaza mu bandi cyangwa uramubika mu cyumba watagira umenya ko uri umukristo? Icyampa buri wese unyumva abavandimwe akava hano amenya uko agenza uyu Yesu Kristo. Ariko igihuta byose icyampa buri wese akava amenye nimba uyu Yesu witwa Kristo koko ari uwawe nawe ukabuhe. Ukava umenya niba uri ku ruhande rwe cyangwa umurwanya. Icyampa ukava umenya yuko ari we zahabu yahishwe mu murima hanyuma ukigurisha byose kugira ngo umubereho. Erega ku bwanjye ko ho ni Kristo kandi gupfa kumbere inyungu. Afilipi 1:21. Mwuka wera ndakwinginze ushimangira ijambo mu mitima yabo wageneye kugendera uyu munsi bose. Amena kandi amena. Reka dusenge. Uwiteka Mana, ntabwo icyoro ko waduhaye Kristo kandi mwami muduhaye kugira ngo buri wese muri iyi si amenye uko amugenza. Mwami ndabizi neza ko nta muntu wavutse wemereye kuvuga ngo njye ntabwo mfite uko nabigenza. Nta muntu wemerewe mwami kuba indifferent kuri iki kibazo. Nta muntu mwami wemerewe kutagira igisubizo kibonaho. Buri wese mwami agomba kumenya uko agenza uyu Yesu Kristo. Ndagusabye mwami mwiza kugira ngo
abumvise amagambo bose ubahe mwami kumenya kwa mugenza kandi kukuri bemere mwami kumwemera nk'umwami wabo nk'impongano y'ibyaha byabo kandi bemere none kumwemera nk'umwami wabo baba submit ingira buri gihe mwami ndagusaba kugira ngo kandi ubahe mwami kumwamaza ariko data ndasabira mwami n'abataramwizera kugira ngo humura amaso ya mwami kwijambo rya rivuga ngo umucyo wawe umurikishije mu mitima yacu ukugira ngo tubone ubwiza bw'Imana uri maso ha Yesu Kristo reka nawe mwami wahe guhumuka amaso babone uyu watanzwe w'impongano y'ibyaha by'abari mu isi maze bamwizere bamuhungireho mwami amere nk'uko umuntu mu gihe cya Isiraeli ngo ajye agacika ngo agahungira mu mudugudu ngo gucikiramo the village of refuge maze mwami nawe bamuhungireho bamukikireho mwami bamwizere bakurwa mu rupfu rw'iteka bahabwa ubugingo buhoraho ndagusaba mwami kugira ngo uhamye ijambo ryawe mu mitima y'abaryumvise bose kugira Kristo Yesu mwami wacu witangiye ibyaha byacu byose kugira ngo dukize igihe cyanone cy'ubugoryi kandi duhagarike imbere yawe turabere n'abaziranenge batagaho amaso yawe amen mane ho mugisha abandi